bene Imana bene irage mwongeye kwirirwa abandi muraho abandi mwaramutse turi abantu b'Imana. Imana ni iyacu, turi mu Mana n'Imana iri muri twe. Yego reka dushime Imana cyane ko yatugize umwe nayo. Ni iby'igiciro, ni iby'ikundiro, ni ibintu tudakwiye gukerensa, ni ibintu dukwiye guha agaciro kenshi kugira ngo twuzure nayo, yuzure natwe, twe kujya mu mukiko wo kuburana tube turi kumwe, tube turi mu mukiko wo gukiranuka. Yego uyu munsi rero tumaze iminsi tuvuga ko mu cyigisho cyashize nabwiye ko nshaka kubanza nkabakora twe episode hafi nk'icumi ko kwimenya, twumenya umuntu, tw'ukuntu umuntu yakwimenya kugira ngo turusheho kubanza kumva niyo Mana iyo ariyo, n'Imana dushaka nta hantu dukwiye kwishakira. Yego turebe niba tuzayibona, turebe niba bitazashoboka. Hari umufilozofe wavuze ko ubundi ngo iri gushaka, iyo ushaka gukora ibintu birenze urabanza ukamenya imbibi z'ahantu ugarukira, ahantu utarenga, kugira ngo ibintu bigende neza. Turashaka gukora akantu bita rero self awareness, iyo bita kwimenya. Tugiye gukora inyigisho y'iminota cyangwa se inyigisho ya exercice 10 wakora kugira ngo urusheho kwimenya, urusheho kwisobanukirwa, binagufasha nyine binakorohereze mu buzima bwa buri munsi kugira ngo umenye ahantu ushakira iyo Mana tuvuga dushaka. Yes, iya mbere rero ni meditation yoroheje. Iya kabiri ni journaling, icyo bita kwandika ibitekerezo byawe. Iya gatatu ni ikizami cya why, ukibaza inshuro 5 ati kubera iki inshuro 5. Iya kane ni body scan. Iya gatanu ni kwivugisha imbere y'indorerwamo. Uri kubyumva? Gratitude practice, iyi ni iya gatandatu. Reflection time, iyi ni iya karindwi. Iya munani feedback exercises, iyi ni iya munani. Iya cyenda ni role play. Iya 10 iravuga mindful walking. Sibyo? Izi ni exercises 10 tugiye kuraba mu magambo arambuye, ariko nituzirangiza ndabakorera icyo bita timeline, cyangwa se ndabakorera uburyo wazikoresha mu minsi 30 ukoresha nk'ebyiri cyangwa imwe, kugira ngo ubashe kubimanaginga neza bitagucanze cyangwa bitagize ibindi byivanga. Yego reka tubirebere rero mu magambo arambuye. Ya mbere twareho nababwiye ko ari meditation yoroheje. Reka tubabwire ubundi meditation ni iki, cyangwa se twayikora gute iyi ngiyi dushaka gukora bitewe iserega. Isi urabona turi mu bubata, twabaye imbata kubera isi, twagize imitwaro myinshi, isi yahindutse ibintu byinshi, nta bintu kimeze nk'uko byahoze. Umuntu aba asabwa gukora ibintu byinshi kugira ngo n'ubuzima bukomeze. Rero turavuga tugenekereje dukurikije n'igihe tuba dufite ukuntu kiba kingana. Fata nibura iminota hagati y'10 na 15 wicaye wumva umwuka winjira n'umusohoka. Iminota hagati y'10 na 15 wumva umwuka winjira n'umusohoka. Meditation, ubundi icyo bita meditation ni ugutuza ukumva umwuka usohoka n'uwinjira. Icyo nicyo bita meditation. Wibande ku bitekerezo bigutambukira, ntubirwanye ahubwo urebe aho bikuvana. Ibi bigufasha kubona uko ubwonko bwawe bukora. Wibande ku bitekerezo bigutambukira, bikorohera, ibitakurwanya. Ibi biragufasha kubona uko ubwonko bwawe bukora neza. Iyo ni meditation. Twagiye ku ya kabiri, journaling, kwandika ibitekerezo byawe. Andika buri joro ibintu 3 wishimiye n'ibintu 3 bigoye wanyuzemo. Urabyumva? Binyomoze ikibazo kuki nabitekereje cyangwa nakoreye kuri iyi, bituma ubona imyitwarire yawe. Urafata ibintu 3 byakugoye, urafata ibintu 3 wanyuzemo bikagukomerera, urafata n'indi bintu 3 wumva wagezeho wabaye successful. Ibi bintu biragufasha kumva nyine ubwonko busukutse, biragufasha kumva imbibi zawe zagutse. Icya gatatu, twakomeje ku cya gatatu, ikizami cya why inshuro 5 niko twavuze. Iyo ufite ikintu watekerejeho cyangwa wumvise, wibaze kuki inshuro 5 zikurikirana. Bigufasha kugera ku mpamvu nyakuri ziri inyuma y'ibyo ukora. Sibyo? Nubona ikintu ntabwo bigisaba ngo uhite ujyamo, biragusanga ugende gake, ubanze wibaze inshuro zigera kuri 5 kuki, why, kubera iki. Inshuro 5 zikurikiranye biraza mu mutwe neza, urabasha kumva impamvu uri muri ibyo. Icya kane, body scan, uryama cyangwa wicaye urebe buri gice cy'umubiri wawe, umutwe, ijosi, umutima, inda. Sibyo? Wumva uko wumva aho hose, ukoresha umubiri nka kompaso yerekana uko umutima wawe uhagaze. Uri kubyumva? Uryamye cyangwa wicaye
urareba muri bino bice bitanu tuvuze, urabikoresha nka kompaso ku buryo uwumva niba umutima wawe ugenda neza nyine uguteretsemo neza. Bene Imana bene irage, mwongeye kwirwa, abandi muraho, abandi mwaramutse. Turi abantu b'Imana, Imana ni iyacu, turi mu Mana n'Imana iri muri twe. Yego, reka dushime Imana cyane ko yatugize umwe nayo. Ni iby'igiciro, ni iby'igikundiro, ni ibintu tudakwiye gukerensa, ni ibintu dukwiye guha agaciro kenshi kugira ngo twuzure nayo, yuzure natwe, twe kujya mu mukiko wo kuburana, tube turi kumwe, tube turi mu mukiko wo gukiranuka. Yego, uyu munsi rero tumaze iminsi tuvuga ko mu cyigisho cyashize nabwiye ko nshaka kubanza nkabakora utwo episode hafi nk'icumi ko kwimenya, twumenya umuntu, ukuntu umuntu yakwimenya kugira ngo turusheho kubanza kumva niyo Mana iyo ariyo, n'Imana dushaka, nta hantu dukwiye kwishakira. Yego, turebe niba tuzayibona, turebe niba bitazashoboka. Hari umufilozofe wavuze ko ubundi ngo iri gushaka, iyo ushaka gukora ibintu birenze urabanza ukamenya imbibi zawe, ahantu ugarukira, ahantu utarenga, kugira ngo ibintu bigende neza. Turashaka gukora akantu bita rero self awareness, iyo bita kwimenya. Tugiye gukora inyigisho y'iminota cyangwa se inyigisho ya exercice 10 wakora kugira ngo urusheho kwimenya, urusheho kwisobanukirwa, binagufasha nyine binakorohereze mu buzima bwa buri munsi kugira ngo umenye ahantu ushakira iyo Mana tuvuga dushaka. Yes, iya mbere rero ni meditation yoroheje. Iya kabiri ni journaling, icyo bita kwandika ibitekerezo byawe. Iya gatatu ni ikizami cya why, ukibaza inshuro 5 ati kubera iki inshuro 5. Iya kane ni body scan. Iya gatanu ni kwivugisha imbere y'indorerwamo. Uri kubyumva? Gratitude practice, iyi ni iya gatandatu. Reflection time, iyi ni iya karindwi. Iya munani feedback exercises, iyi ni iya munani. Iya cyenda ni role play. Iya 10 iravuga mindful walking. Izi ni exercises 10 tugiye kureba mu magambo arambuye, ariko nituzirangiza ndabakorera icyo bita timeline, cyangwa se ndabakorera uburyo wazikoresha mu minsi 30 ukoresha nk'ebyiri cyangwa imwe, kugira ngo ubashe kubimanaginga neza bitagucanze cyangwa bitagize ibindi byivanga. Yego, reka tubirebere no mu magambo arambuye. Ya mbere twareho nababwiye ko ari meditation yoroheje. Reka tubabwire ubundi meditation ni iki, cyangwa se twayikora gute iyi ngiyi dushaka gukora bitewe iserega. Isi urabona turi mu bubata, twabaye imbata kubera isi, twagize imitwaro myinshi, isi yahindutse ibintu byinshi, ntabwo ibintu bikimeze nk'uko byahoze. Umuntu aba asabwa gukora ibintu byinshi kugira ngo n'ubuzima bukomeze. Rero turavuga tugenekereje, dukurikije n'igihe tuba dufite kiba kingana. Fata nibura iminota hagati y'10 na 15 wicaye wumva umwuka winjira n'umusohoka. Iminota hagati y'10 na 15 wumva umwuka winjira n'usohoka. Meditation, ubundi icyo bita meditation ni ugutuza ukumva umwuka usohoka n'uwinjira. Icyo nicyo bita meditation. Wibande ku bitekerezo bigutambukira, ntubirwanye, ahubwo urebe aho bikuvana. Ibi bigufasha kubona uko ubwonko bwawe bukora, sibyo? Wibande ku bitekerezo bigutambukira, bikorohera, ibitakurwanya. Ibi biragufasha kubona uko ubwonko bwawe bukora neza. Iyo ni meditation. Twagiye ku ya kabiri, journaling, kwandika ibitekerezo byawe. Andika buri joro ibintu 3 wishimiye n'ibintu 3 bigoye wanyuzemo. Urabyumva? Binyomoze ikibazo, kuki nabitekereje cyangwa nakoreye kuri iyi, bituma ubona imyitwarire yawe indorerwamo. Kubyumva? Urafata ibintu 3 byakugoye, urafata ibintu 3 wanyuzemo bikagukomerera, urafata n'indi bintu 3 wumva wagezeho wabayeho successful. Ibi bintu biragufasha kumva nyine ubwonko busukutse, biragufasha kumva imbibi zawe zagutse. Icya gatatu, twakomeje ku cya gatatu, ikizami cyawa inshuro 5 niko twavuze. Iyo ufite ikintu watekerejeho cyangwa wumvise, wibaze kuki inshuro 5 zikurikirana. Bigufasha kugera ku mpamvu nyakuri ziri inyuma y'ibyo ukora, sibyo? Unubona ikintu ntabwo bigisaba ngo uhite ujyamo, biragusanga ugende gake, ubanze wibaze inshuro zigera kuri 5 kuki, why, kubera iki. Inshuro 5 zikurikiranye biraza mu mutwe neza, urabasha kumva impamvu uri muri ibyo bintu. Icya kane, body scan. Uryama cyangwa wicaye urebe buri gice cy'umubiri wawe, umutwe, ijosi, umutima, inda, sibyo? Wumva uko wumva aho hose, ukoresha umubiri nka kompaso
yerekana uko umutima wawe uhagaze. Ubyumva uryamye cyangwa wicaye, urareba muri bino bice bitanu tuvuze, urabikoresha nka kompaso ku buryo uwumva niba umutima wawe ugenda neza nyine uguteretsemo neza. gatanu twari tugiye icyo bita kwivugisha imbere y'indorerwamo. Fata iminota 5 urebe mu maso yawe, uvuga amazina yawe n'ibintu bitatu wiyumvamo bituma usobanukirwa uko wiyakira n'uko wifata. Iyi minota 5 rero ufata aba ari ingirakamaro. Burya abagore niyo mpamvu dukunda kubona badakunda kugira ibintu by'amastress menshi kandi bahura nazo, kuko ni abantu bakunda kwireba, yari kwireba, areba ahantu ameze neza, areba igice cye cyiza, bituma waguka imbibi zawe zikarenga. 6 gratitude practice. Buri munsi wandika ibintu bitatu ushima niyo byaba bito, byerekana uko ubona ubuzima bwawe n'icyo ubuhaye agaciro. Ibintu bitatu byerekana uko ubona ubuzima bwawe biba ari ibintu by'ingenzi. Urumva, riba ari isuzumiro ryiza cyane rituma muri ibi bintu twavuze muri izi exercice, iyi ni imwe muri exercice nziza ku buzima bw'umuntu, icyo bita reflection time. Buri cyumweru ufata amasaha make utekereze ku byabaye n'icyo byakwigishije, bigufasha kubona ishusho rusange y'ubuzima bwawe. Uri kubyumva? Buri cyumweru fata amasaha make utekereze ku byabaye, bigufasha kubona ishusho rusange y'ubuzima bwawe. 8 feedback exercise. Saba inshuti cyangwa umuntu mwizerana kukubwira ibintu bitatu byagusobanura, ugereranya ibyo bakubonamo n'ibyo wibonamo. Ibintu bitatu byagusobanura, kwa kuntu uvuga ati ndinde, wibaza inshuti yavuga ati ibintu bitatu, mbwira ibintu bitatu ubona. Inshuti yawe ntiyakubeshya, ubigereranye n'ibyo wibonamo. Bino biragufasha kumenya nyine urinde, biragufasha kumenya urajyayo, biragufasha kumenya urugendo rwawe warukora ute. 9 role play. Gerageza kwiyumva mu mwanya w'abandi, partner, umuryango, inshuti. Byagufasha kubona uko abandi bakubonamo nuko ubitwararika. Sibyo? Burya utishyize mu mwanya wundi biragora nyine guha abandi bantu agaciro, kandi urumva utabaye agaciro nawe ntabwo wakaye agaciro. Ariko ibyo bituma management yawe ikunda ugena n'abantu umenya uko ugenda. 9 mindful play, mindful walking. Ugenda gahoro wumva intambwe yawe, umwuka, amajwi akuri hafi. Byagufasha kuba mu gihe cya none, nube mu bitekerezo gusa. Sibyo? Ugenda gahoro wumva intambwe yawe, umwuka, amajwi akuri hafi. Byagufasha kuba mu gihe cya none, nube mu bitekerezo gusa. Babyumva, ikintu kigora abantu b'iki gihe kinini gituma nyine bakoreye izi episode z'ubumenyamuntu, zo kwimenya, zo kwisobanukirwa, zo kwikikanura, zo gusohoka mu mukiko wo kuburana. Sibyo? Ni iyo mpamvu zose. Urabona nk'iyi mpamvu ya 10 iyo bita mindful walking, iyi ngiyi imeze nka meditation nayo, kuko bumva ibintu biri hafi, umwuka ukuri hafi, abantu bakuri hafi, ibintu byose urushaho kumva akamaro bimaze mu muntu. Nyine ni handi rero tugomba gushima iyo mana yaduhaye ubuzima, ikaturemana nayo ikadukunda. Natwe tuba tugomba kwikunda, ntituzane bya bintu by'imico yo kujya gushaka imana zo hanze zo bita ibigirwamana. Izi exercice zikora kenshi bikuzanira kumva amarangamutima yawe, imbaraga zawe, intege zawe, nuko uhuza n'abandi. Sibyo? Nta n'ikindi, ibintu birasobanutse. Twabwiye ko turaza kubakorera, ndabyuka turi gutangiza, twabwiye ko turaza kubakorera porogaramu nibura y'iminsi 30 yo kwimenya. Reka duhere ku cyumweru cya mbere, gutangira kumva no kwitegereza. Sibyo? Mu cyumweru cya mbere, umunsi wa mbere meditation iminota 5 kumva umwuka. Umunsi wa kabiri wandika ibintu bitatu byiza byakubayeho. Umunsi wa gatatu body scan iminota 10, kureka uko umubiri wumva, kureba uko umubiri wumva. Umunsi wa 4 wandike igitekerezo kimwe cyaguteye umunezero n'ikigutera agahinda. Umunsi wa 5 gratitude practice, ibintu bitatu ushima. Umunsi wa 6 kwivugisha imbere y'indorerwamo, vuga amazina yawe n'inkuru imwe wiyumvamo. Umunsi wa 7 reflection time, tekereza ku byumweru byose, wige icyo wigiye. Ibi bintu se murabisobanukiwe? Wige icyo wigiye. Icyumweru cya kabiri, icya mbere ubwo turakirangije. Mu cyumweru cya kabiri gusobanukirwa n'imitekerereze.
umunsi wa 8 meditation y'iminota 10. Umunsi wa 9 wibaze kuki inshuro 5 ku gikorwa cyawe cy'ingenzi cy'uyu munsi. Umunsi wa 10 ijuru naringa, andika ibyo wibona mu bwenge bwawe igihe wiherereye. Umunsi wa 11 body scan, andika aho wumva umunaniro cyangwa ibihe byiza. Umunsi wa 12 gratitude, ibintu bitanu. Umunsi wa 13 kwivugisha mu ndorerwamo iminota 5. Umunsi wa 14 reflexion ku buryo wize mu minsi 7 ishize. Icyumweru cya gatatu, icyo ni icya kabiri kirarangiye, kwimenya muri band orders. Umunsi wa 15 saba inshuti ikubwire ibintu bitatu ikubonamo. Umunsi wa 16 andika ibintu bitatu abantu bagushimira kenshi. Umunsi wa 17 rora pro itekereza uri mu mwanya w'umuntu wagiranye ikibazo, umuntu mwagiranye ikibazo. Umunsi wa 18 meditation iminota 15. Umunsi wa 19 gratitude practice, andika abantu batatu uri gushimira si ibintu sibyo. Umunsi wa 20 kwivugisha mu ndorerwamo, vuga intege nke zawe nuko uzikora. Umunsi wa 21 reflexion y'icyumweru cya gatatu sibyo. Reflexion twabwiye ko nyine ari ukwiga ibintu wize. Cyura ubuzima bufite ubumenyi. Kuba ku buzima bufite ubumenyi ni ikintu cy'ingenzi cyane. Iki nicyo babwira ngo uzi byinshi uzabazwa byinshi, uzi bike uzabazwa bikeya, ariko se muzabibarizwa hehe? Icyo kintu nacyo mukwiye kumenya. Umunsi wa 20 mindful walking iminota 20. Tekereza ku ntambwe yawe n'umwuka. Umunsi wa 23 journaling, andika inzozi cyangwa intego zawe. Umunsi wa 24 wibaze ndinde, andika ibisubizo 10 bitandukanye. Umunsi wa 25 body scan, meditation iminota 20. Umunsi wa 26 gratitude practice, ibintu 10. Umunsi wa 27 feedback exercises, saba undi muntu mwizerana akubwire ibintu byagufasha gukura. Umunsi wa 28 reflexion y'icyumweru cya 4. Umunsi wa 29 kureba uko byandukuye ubuzima. Umunsi wa 30 andika ibyo wamenye kuri wowe muri iyi minsi 28. Muri kubyumva? Umunsi wa 29 ni ukwandika ibyo wamenye kuri wowe muri iyi minsi 28. Umunsi wa 30 fata isaha ucecetse, urebe aho wari ugeze mbere yaho ugeze. Aha ni nko gukora isuzuma rya ya minsi 30 kugira ngo urebe niba hari ikintu byaba byarakunguye, hari ikintu byiyunguyeho. Urabyumva? Iyo uyikurikije nyuma y'iminsi 30 uzaba ufite ubushobozi bwo kumva amarangamutima yawe, imbaraga zawe, intege nke ndetse n'icyerekezo cy'ubuzima bwawe. Ni iki kintu bizagufasha kumva icyerekezo cy'ubuzima bwawe. Murakoze rero, turabakora utuntu twinshi turabageza, ntacyo muratuburana hano kuri Ubaka TV, igitabo cy'ubugingo umurunga bangabo. Ese wiyandikishe mu gitabo cy'ubugingo? Iyandikishe. Kwiyandikisha ni ubuntu, nta wundi muntu uzakwandika, ni wowe uziyandikisha, ni nawe uziyandika ku gitabo cy'ubugingo. Waremanywe ubugingo, waremanywe Imana ni kamere yacu, iri muri kamere yacu, natwe turi muri kamere y'Imana. Twe n'Imana ni ukuvuga ngo ntago dutandukanyije, ahubwo dutandukanywa n'iki? N'ibyaha bimwe biturangaza, bimwe batubwira ko Imana iri ahandi hatari muri twe kandi Imana iri muri twe. Mureke Imana iri mu mutima wacu, mureke Imana iri muri twe, imbere muri twe iganze, rumuri rwayo rwaguke, rwande rukwire hose, tuba abantu Imana ishima, natwe tuba abantu bashima Imana. Murakoze.